Don't want peace. Irimo satani. Waramutse, muturanyi wanjye. Karamuka nisani y'amasi imbere asoba kwamba sire. Ariko muturanyi wanjye, kubyutsa utukana uramukanya umutima mubi, wabaye iki? Nabaye icyo? Urabona nishimye? None se habaye iki? Ubu urabona nishimye? Reba, ndamuka ndi kumwe n'imbesire hano, wowe ukaramukana n'umugore wawe. Reba isaha mubyukiye ubu ngubu, umaze gufata kamwe. Reba, ndi kubyuka niranguza amazi, nta kintu na kimwe ndiho. Izi mbesire z'abahungu nizo uri kuvuga ngo naramutse neza. Papa, nawe nubwo tukubaha ko nawe uri imbesire. None uragira ngo umufashe kuri ibyo byose, kuri ibyo bibazo byose ufite, uragira ngo umufashe iki? Umva rero, muturanyi wanjye, ikintu wamfashe ni kimwe ku buryo nakwishima, ni ukuma umugore wawe byibura nanjye akama kamwe. Have no fear. Uragahabwa ifuni mu mutwe, sitaka ku mugore wanjye. Ese chéri, waretse n'ubundi nkagenda, ko n'ubundi wowe utajya urenza iminota 2, wenda ko yaba amara 5. Ugize mu cyo wamuhirimbira umugore we. Humura rega, ntabwo ndi butinde, ndahita ngaruka, ni iminota mike cyane. Jewe ni agasaha kamwe. Igihungu kimara dutatu, iki ngiki kimara udusaha 2 n'amasegonda 53. Kubera ko njyewe nshaje, urumva ntabwo ndi butinde. Abahungu banjye nabo baba basigaye, nza tuba tuganira, tunywamo na rimwe sha, agapeti ndakakugurira wowe nize umugore. Gatizwa amaguru bagutumye igitarama, uri hafi kugera agacikamo kabiri, wamuhirimbire we. Turashize. Gutiza umugore gatizwa iminsi 85 muri gereza, wamuhirimbire. Ese papa, nyuma yo kuba imbesire ubaye n'umuhirimbiri? Mutangira no kunyita imbesire. Kandi wakagabo. Urimo satani. Akagabo ni sasha, urarave ari akagabo. He, mumbwirire, urabona ndakagabo? Muri akagabo 100%. None niba utari akagabo, ngwino turwane. Utari kumva ibyo bakubwira, wagiye mukarwana. Ndakwiyamye, sinjye babwiye. Ariko sha, ubundi ndise. Uri papa ariko w'ikiwerewere, kuko ungaburira buri munsi. Urimo satani. Izi mbesire z'abana, hagira akantu kongera kibeshya akagaruka ahangaha. Ese kajyase nkawe bite, usigaye warasaze koko? Mu ikaritsiye nari ndimo nitunganyiriza agakawa haruguru aha, urumva urusaku rwawe wagira ngo nywe amazi yo kunzogera. Bite byawe? Gasaro rwasenya amadara, usinze urusenda rukakuta ku gasi, wa musega we. Ugize uti ngo ndakagira neza. Nyanye wowe, kuza umbaze, uraza umfatanya n'ibibazo nifitiye wowe nta mbesire z'abana muhuye zimwe zanjye. Ariko ukavugira amabi imbere y'abakwe, ubu ngubu igihe wahereye usakuza usakuza yuyu, wambwira ijambo rimwe ubundi nkahita ngutamo atatu y'ingenzi wa kintu. Njyewe mba ngendana ibintu byiza gusa. I don't want peace. I want problems always. Ariko ibibazo biragwira ko. Mbega mbega mbega, mwene Rufose, umuhungu wa Rufaringa, nka mwuzukuru wa Ruhonida, nk'ubu koko nk'aka kagabo kadapima n'ibiro 6, nk'ubu kweri. Reka mbwire satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire. Ngenda kubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power. Kasongo.